Simati aba yicaye ku kazi, akazi nyine kamubanye kenshi, ajya kumva rero telefone ye irasonnye, arareba agasanga ni mama we, ntabwo rwose aba yamwihorera, ahita rero amwitaba, maze mama we akamubaza ati uraho neza muhungu wanjye? Naho Simati ati ndaho. Mama we ati ndagukumbuye cyane rwose. Simati nawe ati nanjye nuko. Mama we ahita amubwira ati nari ngiye kukubwira nyine amakuru meza, wa musore nyine duturanye witwa Dani yakoze ubukwe. Naho rero Simati ati wa wundi umaze imyaka 2 arangije kwiga? Mama we ati cyane, burya yarangije kwiga ahita abona akazi keza, ibintu rero byose byari biri ku murongo, ubu rwose yakoze ubukwe. Naho rero Simati ati ni ukuri ndamwifuriza ibyiza gusa. Mama we ati ariko uribuka ko umurusha imyaka 7 yose? Simati ati ushatse kuvuga iki se mama? Mama we ati nshatse kuvuga ko nyine uri gukererwa rwose, nkeneye abuzukuru bazaguturukaho. Naho Simati ati si ibyo gusa, nzaguha n'abuzukuruza. Mama we ati nyine tangira umpa abuzukuru kugira ngo n'abuzukuruza bazaboneke. Simati ati ni ukwitonda kubera ko nyine nta mukunzi mfite, birasaba rero ko mbanza kubona umukunzi maze nkabona nyine kuguha abuzukuru. Mama we ati gerageza nyine ubijyemo rwose, bishyiremo imbaraga. Basezeranaho rero maze Simati agasigara yitekerezaho ati ariko abasore bose nduta kandi cyane bose barashatse, nyamara ngewe mfite byose, mfite amafaranga, nta kintu kimwe mbuze, ndibaza ikintu mbura maze kikanyobera. Ku rundi ruhande rero Queen aba avuye mu cyaro aje gusura nyine umushuti we uba mu mujyi, aba akimubona maze agahita amubwira ati ni uko hano hameze, atuzi ko neza wagira ngo ntabwo ari ku isi, wagira ngo ni mu ijuru neza neza, mu mujyi ni heza cyane birakabije. Baragenda rero bakinjira mu nzu, maze Queen akajya abwira uyu mushuti we ati none se uba mu nzu ingana gutya wenyine? Umushuti we ati cyane, ati ariko ni ukuri nari ngukumbuye. Naho Queen ati ni ukuri ahantu muba rwose ntabwo ari ku isi. Uyu mushuti rero ahita amubwira ati none se niba ubona mu mujyi hameze neza wahagumye maze ugashaka akazi nawe ukahigumira? Naho rero Queen ahita amubaza ati none se wanyemerera maze ukazancumbikira ngatangira gushaka akazi? Umushuti we ati cyane rwose nta kibazo. Queen ati akazi ako ariko kose nagakora, byaba gukora mu rugo byaba gukora muri jaride, icyo byasaba icyo aricyo cyose nagikora rwose. Umushuti we rero ahita amubwira ati tuza humura ugume hano rwose akazi uzakabona. Umunsi wakurikiye rero Simati ajya muri supermarket, maze ari gusa akaba ahuye na Fifi. Fifi rero ni umukobwa rwose mwiza mu bigaragarira amaso. Simati rero nawe kwihangana biranga, maze agahita abwira Fifi ati umva, haba hari umuntu wigeze akubwira yuko usa n'umumarayika wigendera? Naho rero Fifi arahindukira maze akamureba ati ubwo se ibyo uri kumbwira uragira ngo bigende bite? Simati ati ubwo se koko naba ndi mugabo nyabaki ndamutse mpuye n'umukobwa mwiza nkawe maze ngatambuka ntanabikubwiye? Uri mwiza rwose ugenda ubimenye, uri mwiza cyane, urasa n'umumarayika. Ahita rero amwegera maze akamuhereza ikiganza ati nitwa Simati. Uyu mukobwa aramwitegereza guhera ku kirenge kugeza ku mutwe, maze agahita yinjirira muri supermarket. Simati rero asigara ahagaze ari kureba cya kiganza cye nyine cyaheze mu kirere, maze akiseka. Ajya kugenda ariko akavuga ati hoya, nanjye rwose naba mbaye ikigwari, reka mukurikire ngomba kumukuraho nimero byanze bikunze. Ahita amukurikira rero muri supermarket, maze uyu mukobwa akamubaza ati hanyuma wowe ko mbona uri gukomeza kunkurikira? Simati ati nyamara rwose nishimiye guhura nawe nubwo utigeze ukenera kumvugisha, ndifuza rwose nimero yawe maze undi munsi nkazakuvugisha. Fifi rero abona rwose uno musore yamuzonze, maze agahita amuhereza agakarite ati nta kibazo ubwo tuzavugana. Simati ahita ataha yishimye mu modoka, agenda ari kwiririmbira uturirimbo nyine tw'urukundo, ari kugenda yisetsa, aba nyine nawe abona ko rwose uriya mukobwa byanze bikunze azakora uko ashoboye maze bakazongera kubonana indi nshuro. Buracya rero maze Simati akajya ku kazi, aba yicaye ku kazi agakomeza akitekerereza Fifi. Afata rero za nimero maze akamuhamagara.
aramwibwira rero maze akamubaza niba rwose uyu munsi ari buze kuba ahuze umunsi wose cyangwa niba afite akanya k'amasaha make. Fifi rero ahita amubaza ati kubera iki se uri kumbaza icyo kibazo? Naho rero Smart ati nifuzaga ko nyine niba ufite umwanya twaza guhura maze tukaba twasangira. Fifi ati nta kibazo. Smart ati ubwo ndaza kuguha adresse maze duhure rwose dusangire. Fifi ati yego. Batandukana kuri telefone rero maze Smart agahita atangira kwiruhutsa ati nyamara rwose uyu mukobwa ndabona bizarangira rwose tubaye inshuti. Amasaha rero aragera maze bagahurira ahantu nyine muri bare, baricara bari gusangira icyo kunywa maze Smart akareba Fifi ntamukureho amaso. Fifi rero aramubaza ati kuri kunyitegereza cyane haba hari ikibazo gihari? Naho Smart ati natwawe n'ubwiza bwawe ntabwo rwose ndi kubasha guhumbya. Fifi ati ariko ni ukuri nawe rwose uri umusore mwiza. Naho Smart ati ariko rwose nigereranyije nawe mpita mburizwamo neza neza. Fifi ati hoya uri umusore mwiza mu bigaragara ndetse rwose n'ukuntu wicisha bugufi nabyo rwose bikugira nk'umusore mwiza kurenza abandi bose. Smart rero ahita amubwira ati urakoze cyane. Ahita abaza rero Fifi ati none se uri fiancé, ufite umugabo cyangwa uri single? Naho rero Fifi ahita amubwira ati hoya rwose ndacyari single. Smart ati ndifuza kumenya ukuntu bigenda kugira ngo ube rwose ukiri single usa gutyo uri umukobwa mwiza bigeze aha. Naho rero Fifi ati birashoboka ko nyine abandi basore atari ko babibona. Smart ati bose rero ni indangare gusa nyine ubimenye rwose kuri mwiza cyane. Fifi ati nawe rwose uri gukabya, uri gutuma niyumva nyine ukundi kuntu. Guhera uyu munsi rero Smart ndetse na Fifi batangira nyine kujya rwose bakomeza kuvugana ku matelefone ndetse no gusohokana kenshi. Umunsi umwe rero Smart abwira Fifi ko rwose amukunda kandi yifuza ko nyine yamubera umukunzi. Naho rero Fifi nawe abisamira hejuru ati rwose nanjye ndagukunda nta kibazo ndumva twakomeza urukundo rwacu. Smart rero aramubwira ati ariko rwose numva nifuza kukujyana nyine iwanjye maze ukanamenya aho ntaha. Si byiza ko duhurira mu gasozi gusa ariko ukaba utazi aho umukunzi wawe ataha. Fifi nawe rero ati nanjye rwose ndumva icyo ari igitekerezo cyiza. Umunsi umwe rero baba bavuye gusangira maze bakiyemeza nyine guhita banyura kwa Smart kugira ngo amwereke mu rugo iwe. Baragenda rero bakagerayo maze Fifi akitegereza nyine ibintu biba biri kuri uyu musore. Haba nyine ari ahantu hagaragara rwose nk'aho ari mu bakire cyane. Uyu musore aba afite inzu nziza cyane ya etaje igaragara rwose neza. Aba afite rero imodoka nyinshi ziparitse mu gipangu. Uyu mukobwa ibi bintu byose arabireba maze rwose akabona nyine uyu niwe ukwiye kuba umukunzi we koko. Binjira mu nzu rero maze Smart akamubwira ati ni karibu rero ni ahangaha mba. Naho Fifi ati ni heza cyane nahakunze. Umukozi rero wo mu rugo kwa Smart yumva nyine ko boss aje maze agahita aza yihuta ati mwiriwe neza boss, ntabwo nari namenye yuko uri buza n'umushyitsi, gusa nta kibazo najya kubategurira ikintu nyine cyo gufata. Naho rero Smart ahita amubwira ati hoya ahubwo uyu munsi rwose ndifuza ko wajya kwiruhukira, igendere ujye gutembera cyangwa se ujye ahandi hantu ushaka nta kibazo. Uyu mukozi rero arishima cyane maze agahita yigendera. Fifi rero abaza Smart ati kubera iki umuhaye konje uyu munsi? Naho Smart ati nta muntu n'umwe nifuza ko rwose ari buze kutuderanja, ndifuza kuba ndi muri iyi nzu yewe nawe twenyine nta wundi muntu twumva nakandagira. Fifi rero ahita aseka maze Smart agahita amubwira ati ni karibu mu cyumba. Nyuma y'iminsi mike rero mama wa Smart yongera kumuhamagara maze nyine akamubwira yuko yongeye kurwara. Smart aramubwira ati ndakohereza amafaranga ujye kwa muganga
ndashaka kandi ko ukira vuba kubera yuko hari umuntu nyine nshaka kuzakwereka. Ndifuza ko nyine wazongera ugatora akabaraga maze ukaza kunsura kubera ko ndashaka kukwereka sheri wanjye. Mama we ati none se wabonye fiance? Naho Smart ati hoya ntabwo ari fiance wanjye ariko nyine ni sheri wanjye, urumva ko niho bishya bishyira. Mama we rero arishima cyane ati ndumva rwose binteye amatsiko. Smart ati numubona uzamukunda, ni umukobwa mwiza cyane, uzabona rwose aribwo bwa mbere wabona ikiremwa gisa nawe. Umunsi wakurikiye rero Fifi ahamagara Smart maze akamubwira ko nyine ahantu yabaga inzu bayikeneye, ko yifuza nyine kuba yabaje maze bakamarana iminsi. Naho Smart ahita amubwira ati nta kibazo rwose uzaze, ahubwo ndabyishimiye, wagira ngo se ngiye kukubona hafi yanjye, si ibintu by'igiciro. Fifi rero ahita yimukira nyine kwa Smart. Umunsi umwe rero baba bicaye muri salo bari gufata amafunguro, maze uyu mukozi wabo akaza akabwira Smart ati boss rero nifuzaga rwose kubavugisha. Naho rero Smart ahita amubwira ati nta kibazo wambwira. Uyu mukozi rero ahita amubwira ati ubu rero rwose ukwezi gutaha ngomba kubasezera kubera yuko umugabo wanjye nyine yabonye akazi ahantu kure kandi nyine tugomba kwimukirayo twese, ntabwo rero nasigara hano ngo agende wenyine. Ubwo rero rwose nagira ngo nyine mbateguze ko mu minsi mike cyane nzasezera ku kazi. Smart ahita amubwira ati ni ukuri nta kibazo, n'ubundi ngiye kwifuriza nyine ibyiza, none n'ubundi ndumva rwose ibyo bintu utakagombye kubihomba. Nta kibazo rwose uzagende, nzashaka undi mukozi nta kibazo. Uyu mukozi rero ashimira Smart cyane ko rwose yamubereye umukoresha mwiza, maze Smart akamubwira ko rwose azanamuha agashimwe ko nawe yabaye umukozi w'indashyikirwa. Uyu mukozi rero amara gusubira mu cyumba cye, maze Fifi agahita abaza Smart ati none se koko uramwemereye azagende gutyo gusa, kubera iki umurekuye byoroshye? Naho Smart ati none se nagombaga kumuzirikira hano? Ntiwabyumvise se ikibazo afite? Agomba nyine kujya kubana n'umuryango we, none se urumva hari ayandi mahitamo nari mfite? Naho rero Fifi ati ubuse koko tuzakura hehe undi mukozi uzi guteka nka we, uzi gukora akazi ashyizemo imbaraga, ko bizi ko njyewe rwose ntazi guteka habe na gatoya? Smart ahita amubwira ati oya nta kibazo tuzamushaka, ahubwo nyine ndifuza ko nyine twashyiraho itangazo rirangisha abakozi maze bakazaza nyine tukabakoresha ikizami, ubundi tugashaka nyine umukozi ukwiriye runo rugo rwacu. Ku rundi ruhande rero Queen we rwose aba yarabuze akazi, ahantu hose agiye gusaba akazi aba asanga bahemba amafaranga make, maze akumva ntabwo rwose byashoboka. Kandi nyamara nta munsi n'umwe aba yirirwa mu rugo, buri gihe nyine abyuka ajya gushaka akazi, dore ko rwose aba ari umukobwa w'umunyamwete cyane. Umunsi umwe rero ataha nawe rwose yacitse intege, akabwira mushiki we ariko rwose ndabona akazi narakabuze neza neza, amaguru agiye kuzahira mu nzira. Naho rero mushiki we atamubwira ati ariko rwose uyu munsi nari nkuzaniye amakuru meza, hari umushuti wanjye wambwiye ngo hari ahantu bashaka umukozi wo mu rugo, none se wagakora? Naho Queen ati nagakora cyane ndetse rwose nkanagakora neza, bazampemba neza se? Naho rero umushuti we ati cyane rwose bazaguhemba neza, kubera ko bazajya baguhemba 50,000. Queen rero ahita amubwira ati ayo mafaranga ni menshi cyane, yikubye inshuro nyinshi ayo najyaga nshaka ko bampemba. Uyu mushuti we rero ahita amuha nimero za telefone, maze nyine akamubwira ko rwose bazatanga ikizami, ko azahamagara maze bakamubwira nyine umunsi w'ikizami nawe akazajya kugikora. Queen ahita abwira mushuti we ati humura sinzagusebya, ndabizi neza ko iki kizami nzagitsinda. Umunsi w'ikizami rero uragera, Fifi ndetse na Smart baba bicaye muri salo nyine, abakobwa baba bari hanze, maze hakajya hinjira umwe umwe bakamubaza nyine ibibazo. Uwa mbere rero arinjira
uyu mukobwa aba yambaye agakanzu nyine kari sexy k'akamini, amabere yose ameze nkaho rwose ari hanze, aba agenda yizunguza nyine ukuntu. Fifi rero ahita amubaza ati none se urumva witeguye rwose gukorera umusaza wanjye neza? Naho uyu mukobwa ahita amubwira ati cyane rwose, cyane kuko ibintu byose ndabishoboye, nshoboye kwita ku rugo, ngakora amasuku, ngateka, noneho nizajya mbirangiza ibyo byose nzajya nita no kuri musaza wawe. Fifi rero umujinya uhita umwica ati nta soni, musaza wanjye se ninde wakubwiye ko uri musaza wanjye? Naho rero uyu mukobwa ati niko wari wambwiye ariko sinzi impamvu bikurakaje. Fifi rero ahita agenda akamufata maze akamusohora ati sohoka ihute. Fifi rero ahita abwira Smart ati uranyumvira abakozi b'iki gihe ukuntu bameze? Ahita avuga ati ntihinjira undi. Hahita noneho hinjira umukobwa, uyu we rwose aba arenze, aba yambaye utwenda tumufashe cyane twamushushanyije nyine ukuntu kose ateye. Fifi rero ahita apfuka mu maso Smart ati umva sohoka gira vuba sohoka. Bari gusohora uwo mukobwa nyine, amara gusohoka rero maze agapfukura amaso Smart ati sinifuzaga ko rwose ureba ibintu nari ndi kureba. Aravuga rero ati nihinjire n'uwundi. Hinjira noneho umukobwa nawe rwose w'umwiyemezi nyine ubona rwose udashobotse. Nawe rero uyu mukobwa ahita amusohora. Ku yindi nshuro rero hahita hinjira Queen, umukobwa rwose waba wambaye ibyenda nyine by'abakobwa b'abaturage bimugera ku birenge, arinjira maze akinjira nyine n'ibinyabupfura byinshi asuhuza afatanyije ibiganza, icyubahiro nyine ari cyose ati bosi mbanje kubasuhuza. Akimukubita amaso rero Fifi ahita yiruhutsa atahwi, atumva atakazi urakabonye, nta kindi kibazo rwose ndi bukubaze, humura watsinze. Naho rero Smart ati gute se ugiye kumuha akazi nta kibazo na kimwe umubajije nk'uko wabibazaga abandi? Fifi ati cecekere rwose, ati cecekere sheri, uyu rwose niwe ukwiye aka kazi, ni uyu mukobwa nyine nifuzaga, akazi rwose yakabonye. Ahita rero abwira Queen ati dore mu gikoni ni hariya, genda nyine ndaje mpakwereke. Mbere y'uko agenda rero ahita yongera akamuhamagara ati garuka hano. Aragaruka rero maze agahita amubwira ati rero kondisiyo ziri muri uru rugo ntabwo rwose ari nyinshi cyane, ugomba kuzajya ukora akazi kawe ushinzwe, ikindi kandi ukamenya kureba ibikureba. Umunsi uzacikwa ukareba uyu mugabo uyu nguyu ubona twicaranye, ayo maso yawe nzayakuramo nyamanike mu giti. Smart rero ahita yitegereza Fifi ati ariko rwose umukunzi nawe uri gukabya. Naho rero Fifi ati ibintu ndi kuvuga nizeye ko mwese mwabyumvise, umunsi uzibeshya ukareba umugabo wanjye uzamenye ko ari wo munsi wawe wa nyuma wo kuba kuri iyi si. Queen rero ahita amubwira ati humura rwose mabuja, nzareba ibindeba kandi nzakora akazi kanjye, nta kindi kintu na kimwe rwose nzigera nitaho. Ahita rero amwereka igikoni maze akamubwira ati nizere ko kandi uzi guteka. Naho Queen ati guteka ni ibintu byanjye, nta n'ikindi kintu na kimwe ntazi gukora rwose, ibintu byose mbikora neza. Ahita aramubwira ati genda ujye mu gikoni maze udutegurire amafunguro. Uyu munsi rero Queen aragenda akabategurira maze rwose batangira gufata ku mafunguro, bose barumirwa ukuntu uyu mukobwa aba azi guteka neza ibintu nyine bitangaje. Ku mugoroba rero arataha maze akabwira wa mucuti ati umva amakuru mashya nyine nuko akazi nakabonye, ati ndakubwiza ukuri nishimye ntabwo wabyumva, ati noneho nkubwiye amafaranga bantangije ntabwo rwose wabyumva. Umucuti we ati mbwira byose ndumva nanjye amatsiko anyishe, ati none se ni urugo rwa famiye imeze ite? Naho Fifi ati nyine bosi wanjye ni umusore ariko nyine afite na sheri we uhaba. Naho rero uyu mucuti we ahita amubaza ati mbwira none se uwo mubosi wawe ni bogari ni mwiza? Naho rero naho Queen ati sinakubwiye yuko afite sheri? Ntabwo rwose ibyo bindeba kubireba. Umucuti we atari kumbwira nkaho nyine turi twenyine dore nta wundi muntu twumva, ni bogari mbabarira umbwire ndakwinginze. Naho rero Queen atumva ntakubeshye byo rwose ni bogari pe, noneho n'umwana mwiza afite umutima mwiza cyane, ariko nyine afite sheri we.
naho rero umushuti we ahita amubwira ati ariko se ubundi wowe wabaye ute, afite sheri se ko wumva ari sheri nyine, urumva ari umugore we, bari basezerana se, nyamara rwose nawe ntukaba umwana. Naho Queen atuma nkubwire ibyo biganiro byo rwose ntabwo nshaka ko tubiganira, kubera yuko ibyo byose nabirota, icyanjyanye muri rwa rugo ni ugukora akazi, niko rero ngomba gukora, ngomba gukorera amafaranga, ibindi rwose oya. Ibindi rwose hoya ntabwo bindeba, singomba kandi no kubyinjiramo. Ku rundi ruhande rero Fifi abwira Smart ati ni ukuri ndumva rwose nishimye, twabonye umukozi mwiza cyane, uriya mukozi ni umuhanga, ahubwo se ko nabonye nta n'aho ahuriye n'uwo twari dufite, wumvise amafunguro ategura, ntakubeshye noneho ubanza rwose ngiye kubyibuha kubera uriya mukobwa utegura neza kuriya. Smart rero amubwira ati cyakoze nanjye rwose nemeye, ni umwana mwiza, biragaragara ko yubaha, ikindi kandi nyine afite n'isuku, rwose ni byiza cyane. Fifi rero ahita amubwira ati ariko rero umukunzi, hari ikintu rwose nifuzaga kugusaba. Naho rero Smart ati mbwira rwose, urabizi nyine icyifuzo cyawe ni itegeko kuri njyewe. Fifi ati wumva niyo mpamvu nyine ngukunda, ati nyine mfite ikibazo muri bya bintu byanjye nkora, ndifuza rero amafaranga kugira ngo nyine mbe nakongeramo, kuko ndabona rwose ntagifite ibicuruzwa bihagije. Naho Smart ati urifuza se nk'amafaranga nkangahe? Fifi ati ndashaka nka miliyoni 2. Smart rero nta kubitekerezaho ahita amubwira ati ntugire ikibazo rwose, ejo mu gitondo nzaguha sheke maze ujye kuyaretira. Fifi rero ahita amuhobera maze agatangira kumusomagura ati ubundi rwose ni wowe musore mwiza, abandi barabeshya, nkunda nyine ukuntu uzi kunyitaho, ntacyo njya nkuburana habe na kimwe. Smart ati ariko nanjye nyine ni wowe mfite wo kwitaho, ndetse na mama wanjye gusa, nimwe bantu babiri ubundi b'ingenzi kuri njyewe. Umunsi wakurikiye rero Smart ajya ku kazi, maze mama we akamuhamagara aramubwira ati rero nagiye kukubwira inkuru nziza, ubu rwose meze neza cyane, ndifuza rero kuza rwose kugusura, ndifuza kandi kubona nyine uwo mukobwa uzaba umukazana wanjye, uwo mukobwa watwaye umutima w'umuhungu wanjye, ndifuza kumubona rwose. Naho Smart arishima cyane ati ni byiza rwose, ndifuza ko nanjye mwamenyana, kandi ndabizi uzamukunda rwose nta gushidikanya. Mama we ati yego rero rwose, ubwo nyine ejo nzaza. Smart rero arataha ku mugoroba, maze akaba yicaye muri salo ari kwirebera football, dore ko rwose iyo yabaga ari kureba football yabaga atari kunyeganyega, nicyo kintu yakundaga mu buzima, yicaye imbere ya televiziyo ntabwo yabaga rwose ahumbya. Fifi rero araza maze akamusanga hano nyine aba yicaye, araza rero akamubwira ati ariko ko ndeba rwose utari kunyeganyega, ndabona utanyitayeho. Naho rero Smart ati rwose mukunzi, urabizi niba hari ikintu kimpa ibyishimo ni ukureba umupira w'amaguru. Fifi rero ahita arakara ati uravuze ngo ngewe nta byishimo njya nguha, umupira w'amaguru niwo ukunezeza? Naho rero Smart ati ariko se kuko urumva nakugereranya n'umupira, nari ndi kuvuga nyine mu bindi bintu bisanzwe, naho wowe urabizi ko rwose wibanziriza ukanikurikira. Ahita rero atangira kwirakaza, maze Smart akamubwira ati rwose ni wowe nk'umunezero bwa mbere na mbere. Fifi rero ahita amubwira ati ariko nyine nari mfite ikindi kibazo, yego rwose ejo wampaye amafaranga nyine yo kongera muri kampani yanjye, ariko nanone nkeneye nyine amafaranga yo kwiyitaho, hari utuntu nyine nshaka kwigurira, twa tuntu nyine umuntu aba akeneye mu buzima busanzwe. Smart ati noneho se urashaka nkangahe? Naho Fifi ati kuri iyi nshuro nyine si menshi, ndifuza 700,000. Smart rero ahita amubwira ati nta kibazo rwose, ejo nzayaguha, gusa n'ubundi nyine amaso aba ari kuri televiziyo, ntabwo aba ari kureba cyane rwose Fifi, cyangwa ngo ubone amwitayeho birenze. Smart rero ahita anabwira Fifi ati ahubwo nari nibagiwe no kukubwira, ejo mama wanjye azaza. Naho Fifi rero atangaye ati mama wazaza? Ati
ati gukora iki se? Naho Smart ati wowe se urumva azaba ari gukora iki? Azaba aje kunsura nyine no kukureba, afite amatsiko rwose yo guhura n'umukobwa watwaye umutima umuhungu we. Naho rero Fifi ati none se ubundi ubwo byari ngombwa koko kwaza, ntimuhora muvugana kuri telefone? Naho Smart ati none se ukumva ibyo bihagije? Aba akeneye rwose no kuza tukarebana amaso ku yandi, kuri telefone ntabwo rwose biba bihagije. Fifi ati none se azamara igihe kingana iki? Naho Smart ati azamara ukwezi. Fifi ati ukwezi kose? Ubwo se azaba ari gukora iki hano? Naho rero Smart ati nyine arifuza kumarana igihe nawe maze rwose mukamenyana bihagije. Fifi ati ariko rwose niyo yamara icyumweru njye ndumva twaba twamenyanye, sinumva ikintu rero yaba agikora ukwezi kose. Smart rero ahita amubwira ati byihorere rwose, ndabizi yuko namara ukwezi akajya gutaha uzamusaba kuguma hano, kuko mama wanjye ni umuntu mwiza cyane kandi muzumvikana, uzamukunda rero ku buryo ahubwo uzabona atashye vuba ugereranyije rwose n'igihe uzaba wifuriza ko yazatahira. Nta yandi mahitamo rero Fifi aba afite arabyemera nyine, ariko rwose ubona bimubabaje, aba arakaye, wagira ngo ntabwo aba ashaka ko mama wa Smart aza muri uru rugo. Buracya rero maze mama wa Smart akaza, Fifi rero aba yicaye muri salo. Smart rero ajya kwakira nyine mama we maze bakinjirana. Fifi rero ahita ahaguruka akagira umwana mwiza nyine maze akajya guhobera uyu mubyeyi. Mama wa Smart aramwitegereza ati uri mwiza kuko nk'uko rwose umuhungu wanjye yajyaga abivuga. Aramuhobera cyane ati ni wowe rwose ugiye kuzantwarira umuhungu? Nawe Fifi rero agaseka nyine. Mama rero wa Smart aramubwira ati rwose ndakwishimiye mukazana wanjye. Ahita rero areba ku ruhande maze agasanga hahagaze Queen, wa mukozi wabo nyine. Ahita amusuhuza Queen n'ibyubahiro byinshi, maze mama wa Smart agahita amubwira ati nawe rwose uri umukobwa mwiza, ati biratangaje ko muri iyi nzu abakobwa babamo bose ni abamisi neza neza. Bose rero bahita baseka, maze mama wa Smart agahita amubwira ati umugore wawe rwose ni mwiza, n'umukozi wanyu kandi ndabona ari umukobwa mwiza cyane, witonda kandi warezwe. Naho rero Fifi ahita abwira nyine mama wa Smart ati nimugende rero rwose mujye mu cyumba, ubwo reka njye kubategurira amafunguro. Bamara kugenda maze agahita akurura Queen ati urahagaze uri kureba iki? Ngwino mu gikoni maze ujye gutegura. Queen rero aragenda agategura amafunguro, maze yasoza kuyategura Fifi nawe akaza akajya aterura ibisorori abishyira ku meza. Bajya ku meza rero maze batangira gufata amafunguro. Mama wa Smart ati ibi byo kurya biraryoshye cyane, ninde wabiteguye? Ni Fifi cyangwa ni umukozi? Naho rero Smart ahita avuga ati ni umukozi, kuko nyine babizi neza yuko uyu mukobwa atazi guteka. Naho rero Fifi we ahita avuga n'ijwi rirerire ati ni njyewe nabiteguye. Smart rero ahita yumirwa ariko nyine akikaruma. Mama rero wa Smart ahita amubwira ati ni ukuri uzi guteka neza cyane rwose. Bamara rero gufata amafunguro, maze mama wa Smart nyine akajya mu cyumba. Aragenda rero maze agahagarara nyine kuri esikariye hejuru, maze Fifi agahita ahamagara Queen ati banguka hano, ngwino wa gikobwa we, wacyo ntazi we, ngwino hano. Aba ari kumutuka nyine ibitutsi bibi, maze nyine Queen akaza. Uyu Fifi rero ahita amubwira ati andurura vuba vuba, ikindi kandi uzibeshya uzacikwe maze uvuge yuko aya mafunguro atari njye uba nayateguye, nzakureka icyo nzagukorera. Mama wa Smart ntazigera amenya ko atari njye mba natetse, ntazanamenye ko kandi ntazi guteka. Andurura agira vuba kandi mbi imbere, urabizi narabikubwiye, nuko ariko se nzagukuramo amaso njyewe nta mikino ngira. Mama wa Smart rero uba uri kumva ibintu byose uyu mukobwa ari kuvuga, ahita yifata ku munwa maze rwose akumirwa. Aragenda rero maze agahita asubira mu cyumba. Hashira umwanya rero maze mama wa Smart akagaruka muri salo. Ahamagara rero Smart maze akamubwira ati ejo rero
ndifuza nyine kuzajya kureba wa mukuru wanjye utuye muri uyu mujyi kandi nanone nzararayo. Naho rero Fifi nawe ahita abwira Smart ati kandi nanjye ejo rwose ndifuza kuzajya kureba nyine ya business yanjye kandi nyine nzamara iminsi. Naho rero Smart ahita ababwira ati none se mwese muzansiga njyenyine koko, murumva se irungu nzarikira? Naho Fifi ati ntabwo tuzatinda cyane, tuzahita tugaruka. Smart rero ababwira ati nta kundi nyine ubwo rwose nzisigarana. Fifi rero abwira uyu mukobwa ati uramenye rwose uzite ku mugabo wanjye cyane, uzamumenye nyine sinzasange yarananutse. Naho rero mama wa Smart we aramubwira ati gusa nyine nubwo ngiye ariko ningaruka tuzavugana, hari ibintu by'ingenzi nshaka ko rwose tuganiraho. Smart rero nyine agira amatsiko menshi ariko ntabwo aba azi ngo mama we arifuza ko baganira kuki. Naho rero mama wa Smart we nyine aba yifuza kuzaganira n'umuhungu we ku byerekeranye n'uyu mukobwa rwose yifuza kuzagira umugore. Umunsi wakurikiye rero Smart arataha avuye ku kazi, maze Queen akamubwira ko nyine yamuteguriye amafunguro. Smart rero aramubwira ati ndumva mfite inyota nyinshi, banza ahubwo unzanire nyine akajuisi mbanze nywe. Queen rero agenda agiye kukazana, maze telefone ya Smart igahita isona, arayitaba, maze nyine agahita asanga ni abantu bo ku kazi bamuhamagaye. Bahita bamubwira ko rero bamuhaye promosiyo, bamuzamuye rwose mu ntera. Smart rero ahita yishima, ibyishimo bikamurenga, maze agatangira kwivugisha ati ukuntu abantu bose bambwiraga ngo ndacyari muto mu myaka, ngo ntabwo rwose uriya mwanya ngukwiriye, none ndawubonye. Gusa nyine ibi bintu rwose n'Imana ibikoze neza neza. Queen rero agaruka asanga nyine Smart ibyishimo byamurenze, ari kwisekana ari kwivugana. Naho Queen ati boss ko none se bigenze bite ko muri kwivugana? Naho rero Smart ahita amubwira ati subizayo iyo juice, ibyishimo mfite ntabwo ari byo guserebura nkoresheje juice, ahubwo ugenda undebere icupa rya wayini maze urinzanire. Queen rero aragenda akarizana, maze Smart akamubwira no kuzana ibirahure bibiri. Smart rero apfundura rya cupa, maze akamubwira ko nyine agomba kwicara maze bagafatanya guserebura. Naho rero Queen ahita amubwira ati hoya ntabwo rwose njyanywa ibintu bisembuye, ntibiranangira mu kanwa. Smart ahita amubwira ati noneho uyu munsi bikore ku bwanjye, nkeneye rwose umuntu umfasha guserebura, nkeneye kwishima, nta kibazo yinywe rwose ubwo rimwe, humura nta kintu biri bugutware. Baranywa rero bari guserebura nyine, maze rwose bakagenda bakanywa bakarenza igipimo. Baragenda rero bagasinda, hahandi nyine umuntu asinda maze agasigara nta kontrole rwose afite. Smart rero afata akaboko Queen maze akavuga ati tugende muri etaje, dore ko bose nyine baba basinze, nta muntu n'umwe rwose uba ugifite ubwenge. Baragenda rero bagenda bagwirirana, maze nyine bakagera muri etaje, baragenda bakajya mu cyumba cya Smart, maze rwose bikarangira bararanye kandi nyine bikanarangira bakoze na gahunda. Buracya mu gitondo rero Smart niwe ukanguka bwa mbere, arakanguka maze nyine agasanga Queen aramupfumbase, afata akaboko maze agatangira kumwenyura, abazi ko nyine ari Fifi. Arahindukira rero neza, maze yamureba mu maso agahita asanga ni Queen bararanye, ahita yikanga maze agashigukira hejuru. Mu kwikanga rero Queen nawe ahita akanguka, maze Queen yareba agahita asanga yararanye nyine na boss we. Smart ahita abwira Queen ati umbabarire ndakwinginze ku byaraye bibaye byose, ibi byose ni amakosa yanjye, wari wambwiye kutanywa inzoga ariko ndanga ndaziguha. Naho rero Queen ati ariko ntabwo rwose ari amakosa yawe, ahubwo ni amakosa yanjye kubera ko nemeye kunywa inzoga kandi ntarazinywaho na rimwe. Smart rero ahita amubwira ati ambara vuba maze ugende rwose umvire mu buriri. Ikindi kandi uhereye uyu munsi urirukanywe, genda witegure
ndaguhemba amafaranga y'amezi 3 maze rwose uhite ugenda. Naho rero Queen ahita amubwira ati hoya rwose boss, aka kazi ndagakeneye cyane, mbabarira winyirukana. Naho rero Smart ahita amubwira ati nta kibazo, ndaguhemba amafaranga y'umwaka wose, ariko rwose uhite ugenda. Nyuma y'ibi bintu byabaye ntabwo wazongera kunkorera, kubera ko rwose ntabwo nazongera kurebana nawe mu maso ukundi. Mbabarira rwose ugende ufate ibintu byawe byose, ndagusinyira sheke maze ugende ntituzongere kubonana ukundi. Queen rero birumvikana nyine biramubabaza kuko kano kazi aba yagashakaga cyane, ariko nyine aba akabuze. Queen rero ahambira nyine ibintu bye maze agataha, gusa nyine Smart we rwose asigara hano, ubona ibitekerezo byamurenze, ubona nyine atari wa wundi, ubona nyine ibintu byose byamuhindukiyeho, aba ari kwibaza ukuntu byarinze kugera ahantu rwose ararana n'umukozi mu buriri. Queen we rero aba nawe rwose ubona ibyishimo ari hafi ya ntabyo, maze wa mushuti we akamubaza icyabaye kugira ngo abe ameze gutyo. Naho rero Queen nyine agerageza kumubeshya maze akamubwira ati nyine banyirukanye, bambwiye ko rwose serivisi mbaha zitabanyura, bambwiye ko ibyo banyifuzaho atari byo bambonaho. Naho umushuti we ati oya, ntabwo ibyo bintu byashoboka, kandi ku munsi wa mbere warabatekeye maze bose rwose bakavuga ko ari we mutetsi wa mbere, none se wambwira ko waba wibagiwe guteka cyangwa wibagiwe gukoropa? Ntabwo bishoboka, iyo uzi guteka uba ubizi, iyo uzi gukora amasuku uba ubizi. Ntabwo rero umuntu washimye serivisi zawe bwa mbere yaziga yahashize igihe. Mbwiza ukuri ahubwo byagenze bite mu by'ukuri? Queen rero aramubwira ati nuko nyine byagenze nta kundi, nta kindi rwose kibyihishe inyuma. Ntabwo nyine aba ashaka kubwira amakuru yose uyu mushuti we, kuko nawe aba yumva biteye isoni. Hashira iminsi rero maze Fifi akagaruka, araza rero rwose akabona ntabwo Smart amwishimiye nyine nk'ibisanzwe. Ajya mu gikoni agenda ahamagara nyine Queen maze akamubura inzira yose. Aragaruka rero akabaza Smart ati none se mukunzi, umukozi wacu ari hehe ko ntawe ndeba ahantu hose? Naho rero Smart ahita amubwira ati Queen rero yaransezeye, yaragiye rwose. Fifi ati ibyo bintu ntubimbwire, sinshaka kubyumva. Gute se yagusezeye? Kubera icyo utamuhagaritse cyangwa se ngo umwongeze amafaranga? Ni gute wamuretse akagenda? Naho rero Smart ati none se ubwo umuntu yagusezera maze ukamubwira ko agomba kuguma ku kazi, ntabwo rwose wakamugomeshaho ku mbaraga, naramuretse nyine aragenda. Naho rero Fifi ahita amubwira ati ubuse tuzakura hehe undi mukozi? Smart ati ahubwo se hari gahunda yo gushaka undi mukozi mfite, ugire ngo nta wundi mukozi rwose nshaka muri uru rugo? Fifi ati none ukaba wumva bizagenda bite? Mama wawe ari hano kandi urabizi neza nyine ko ntazi guteka, urumva bizagenda bite? Naho rero Smart ahita yihagurukira ati ngiye mu cyumba, ubwo rwose uraza kunsangayo. Mama rero wa Smart nawe araza, maze nyine agahamagara Smart akamubwira ati ariko se umuhungu wanjye nkubaze, uriya mukobwa urumva ari we mugore ukeneye kuzabona nawe ubuzima bwawe bwose? Naho Smart ati cyane rwose, kuko ndamukunda n'umutima wanjye wose. Mama ati nyamara rwose umuhungu wanjye wakabaye rwose ufungura amaso, uriya mukobwa udafite ikintu na kimwe azi gukora, uriya mukobwa w'umunyamahane kuriya, mbese uriya mukobwa urabona uzamushobora? Smart ati rwose mama ibyo byihorere bimparire, uriya mukobwa ndamukunda cyane kandi nta kibazo kirimo, reka gukomeza kubyegereza umutima. Smart rero ahita yigendera kuko nyine ababona icyo kiganiro atari bubashe kukigumamo we na mama we. Hashira iminsi rero maze Queen we rwose agatangira kugenda amera nabi. Umunsi umwe rero ararwara rwose maze akaremba, yirirwa mu buriri atabyutse, nta kintu na kimwe akoze. Maze uyu mukobwa w'inshuti ye yataha nimugoroba agasanga rwose Queen yarembye neza, amukoraho akumva afite n'umuriro. Aramubwira ati ariko se byagenze bite noneho ko ndi warembye? Naho Queen ati ndarwaye rwose, ndumva nta mbaraga mfite isesemi, mbese ndumva rwose ntazi ukuntu meze. Naho rero uyu mushuti we ahita amubwira ati byuka gira vuba tujye kwa muganga, upfiriye mu buriri urabona rwose ntazavuga ngo iki? Bahita bagenda rero bakajya kwa muganga, bamufata rero ibizami byose, maze muganga akabahamagara kubaha ibisubizo. Ahita rero abwira Queen ati felicitation,
kubera ko uratwite. Queen ahita agwa mu kantu maze wa mushuti we agahita amwitegereza ati ariko rwose muganga ushobora kuba rwose wibeshye ibisubizo, uyu mukobwa atwita se yaba atwite y'umwuka wera? Naho rero Queen ahita nyine aceceka maze rwose akamera nk'umuntu nyine ufite isoni ndetse n'ubwoba, uba ubona ko nyine ibintu bamubwiye hari ikintu abiziho. Muganga rero ahita amubwira ati cyane rwose aratwite, nagenda ahubwo akomeze nyine yiyiteho, aramenye rwose ajya arya kandi ntagakore imirimo ivunanye. Basohoka rero kwa muganga maze rwose bakigera hanze uyu mushuti wa Queen agahita amubwira ati ntabwo nari nizera ko tugera mu rugo, mbabarira umbwire ibintu muganga yari ari kuvuga ni ibiki? Naho rero Queen ahita amubwira ati ndapfuye noneho neza neza, ati ibi bintu rwose ntabwo nari nzi ko bizagera aha. Umushuti we ati mbwira nyine nkeneye kumenya ibintu uri kuvuga. Queen rero ahita amubwira inkuru zose ukuntu zagenze. Naho rero uyu mushuti we ahita amubwira ati nta soni, mwarararanye arangije abyuka kwirukana, uriya mugabo rwose nta mutima agira, noneho yaguteye n'inda. Umva ntabwo rwose ibi bintu yabicika, tugomba kujya kumureba kubera yuko ntabwo rwose ugomba kwifatanya ibi bibazo kandi ari wowe wabiguteje. Abwira rero Queen gufata ibintu bye byose maze akabipanga muri varize maze bakajya kureba Smart. Baragenda rero bagakomanga, hahita haza gufungura Fifi. Abakibona rero Queen maze agahita amubwira ati Imana ishimwe rwose ko ugarutse, nari naragushatse narakubuze, niba kandi uje kubaza ko umwanya wawe w'akazi ugihari uracyahari rwose, niba ushaka ko nkongezaho amafaranga nzayakongeza, akazi kaha kari kamaze kongera ahantu. Uyu mushuti rero wa Queen dore ko rwose ari nawe wavugaga amagambo menshi ahita amubwira ati ariko ntabwo rwose tuje kureba akazi, ahubwo tuje kureba Smart, ari hehe ko tumushaka? Naho rero Fifi ahita atangira nyine kwijima ati Smart se kandi muramushakira iki? Nimumbwire nyine ndahari, ndaza kumubwira ibyo mwambwiye. Naho rero Queen ati hoya niwe dushaka, ndashaka nyine kumuvugisha. Smart rero aba ari gusohoka mu cyumba maze akaza yivugisha ati niba ushaka kumuvugisha ariko njyewe rwose nta mwanya mfite. Ibyo ariko aba ariko bivuga ataranabona nyine umushaka. Abagikubita amaso Queen maze ubwoba bugahita bumutaha ati wowe se kandi urashaka iki? Genda rwose nta mukozi tugikeneye, ntabwo turi gushaka hano. Naho rero uyu mushuti wa Queen ahita abwira Smart ati cisha make rwose bosi, cisha make kuko turagushaka kandi nta hantu hamwe ari bujye, niba utari ubizi uyu mukobwa wamuteye inda. Naho rero Smart ahita abura aho areba maze ubwoba bugahita bumwica. Mama we nawe aba ari kuva mu cyumba ati ngo yamuteye inda. Naho rero Fifi we rwose ati ariko rwose imikino murimo uzi ko wagira ngo muri gukina filime, ahubwo se kamera iri hehe iri gufata iyi filime? Ndumva rwose mumbereye mu mikino, ariko nimureke gukina ntabwo ibyo bintu rwose bishimishije, nta nubwo bishekeje, kuki mwakina imikino nk'iyo ngiyo? Queen rero na Smart bose baraceceka maze hakabura uwongera kugira ijambo na rimwe avuga. Fifi rero abaza Smart ati mbwiza ukuri koko ibyo bari kuvuga ni biki? Naho Smart ati rwose umbabarire mukunzi, ni inzoga zabiteye, naribeshye nakoze ikosa ariko mbabarire. Fifi rero nta kubitekerezaho ahita amukubita urushyi rwiza akongera agahindura umusaya akamukubita n'urundi. Ati cyakoze rwose uri umugabo mubi, umwanya muto gusa nagiye wahise ubasha kunca inyuma. Fifi rero ahita agenda agafata varize ye maze agahita yisohokera akigendera. Queen rero ajya kugenda nyine kuko baba bari kumwirukana. Naho mama wa Smart akabwira Queen ati nta hantu na hamwe ushobora kujya rwose mukobwa wanjye, untwitiye umwuzukuru, uzi ukuntu izo nzozi nari nzirose igihe kinini, nta hantu na hamwe wajya, guma hano, ugomba kuguma aha maze Smart akakwitaho. Smart ati hoya rwose mama, nta kintu nshaka kuvugana nawe, yaba yitwaje umwana cyangwa n'ibindi byose yashaka kwitwaza, nta na kimwe rwose cyampuza nawe, nagenda uyu mukobwa sinkeneye no kumubona. Naho mama wa Smart ati uraguma hano rwose, ntugire ahantu na hamwe ujya, zana ahubwo iyo varize yawe genda uyishyire mu cyumba, ntagire rwose irindi jambo na rimwe avuga kuko agomba kukwitaho ndetse n'umwana utwite.
Smart rero ibintu biramucanga, naho rero mama we rwose aba yishimye ko agiye kwibonera umwuzukuru. Smart rero uba ukunda Fifi cyane, we rwose aragenda agahinda kakamwica ko umukunzi we nyine aba amusize. Agerageza kumuhamagara ariko Fifi ntabwo aba ashaka kumwitaba. Buracya rero n'ubundi Smart akirirwa ahamagara Fifi maze rwose akamwihorera. Bigera aho rero Fifi akamwitaba akamubwira ati umva rwose gumana n'uwo mukozi wawe, njyewe ntabwo ngikeneye kumva inkuru zawe. Smart rero aramubwira ati rwose ntakubeshya mukunzi wanjye, ntabwo nabasha kubaho ntagufite, kuba rwose utari muri iyi nzu nanjye sinibaza icyo naba nyikoramo. Naho Fifi ati ibyo byose wakabaye warabitekereje mbere yo kujya kuryamana n'umukozi. Smart ati ariko ni ukuri byarangwiririye, nari nasinze rwose, ntabwo nari ndi mu bitekerezo byanjye nyine, ntabwo nari mfite ibitekerezo byuzuye. Fifi ati ibyo ntabwo bindeba, ikindeba ni icyo wakoze, none ukaba waranamuteye inda. Smart aramubwira ati ndakwinginze mbabarira unyemerere maze duhure tuvugane, niyo yaba rwose ari iminota 2 ndifuza kukuvugisha turebana. Fifi rero murangira aho aba maze Smart akamusangayo. Aba akihagera rero maze Smart ati rwose nari ngukumbuye, ndakwinginze mbabarira rwose dusubirane, ntabwo rwose nabasha gukomeza kubaho ubuzima utarimo. Fifi rero aramubwira ati ntabwo rwose byashoboka. Naho Smart ati mbwira ikintu nakora icyo ari cyo cyose, niba ari igihano ndagikora, ariko rwose umbabarire. Fifi ati uriteguye gukora ikintu icyo ari cyo cyose? Smart ati cyane, wowe gusa mbwira ubundi ndaba narangije kubikora. Fifi rero ahita amubwira ati kugira ngo nkubabarire dusubirane urabanza umpe miliyoni 5. Uyu mukobwa ibintu byose yabibaraga mu mafaranga. Smart ati ahubwo ndaguha 7 ariko rwose dusubirane. Fifi rero ahita yishima maze nyine agahita ahobera Smart, ibintu rwose bikongera bigatangira. Gusa nyine Fifi ahita amubwira ati ariko nyine ntabwo nzagaruka mu rugo rwawe n'uriya mukobwa agihari, byo rwose ntabwo byashoboka. Ku rundi ruhande ariko Queen aba agerageza rwose kureba uko yakwiyegereza Smart, ariko Smart nta nubwo akeneye kumureba. Umunsi umwe rero Smart bari mu cyumba maze Queen agategura amafunguro arayamushyira rero mu cyumba maze agahita yicara ku buriri. Smart ahita amubwira ati mpagurukira ku buriri wa myanda we. Aba nyine amubwira amagambo mabi ati ninde waguhaye uburenganzira bwo kwicara ku buriri bwanjye, nsohokera mu cyumba agira vuba. Mama we rero yumva urusaku maze akaza kureba, ahita asanga rero ari Smart uri kwirukana Queen nabi cyane. Mama rero wa Smart ahita abwira Smart ati ibyo wakugira byose ntabwo rwose wasubiza ibihe inyuma, ibyo wakoze warabikoze. Uyu mukobwa kandi aritonda cyane, mba mbona ngiye rwose abereye no kukubera umugore. Naho rero Smart ahita abwira mama we ati uwo mukobwa simushaka, jyana rwose uwo mukozi wawe mujyane mugende, sinkeneye kongera kumubona. Ahita anamubwira ati terura kandi niba ibiryo waruzanye bijyane, ntabyo nshaka, ntabwo nshaka rwose ikintu na kimwe kivuye kuri wowe. Mama rero wa Smart ahita amubwira ati yizere rwose umukobwa mwiza, ntubabare kandi humura, rega ibintu byose bizagenda buhoro buhoro kandi bizagera aho bize. Smart rero aba asigaye nyine akenera Fifi maze akamusanga nyine aho abasigaye aba. Gusa nyine iminsi rwose iragenda igahita indi ikaza, ariko ntabwo aba ashaka kubona Queen mu maso ye. Umunsi umwe rero mama wa Smart amuzanira amafunguro maze akamubwira ati rwose muhungu wanjye ugiye kuzicwa n'inzara neza neza, uyu munsi nta byo kuvuga ngo hoya, ugomba gufata aya mafunguro byanze bikunze. Smart ati ariko se mama noneho ugiye kuzajya undisha ku ngufu? Mama ati cyane rwose niba unyubaha uyu munsi ntuyange. Afata rero amafunguro maze agatangira gufungura. Mama we rero aramubaza ati urumva bimeze bite? Naho rero Smart ati biraryoshye cyane. Mama we ahita aseka ati n'ubundi nari mbizi kuko nyine Queen azi gutegura rwose. Mama rero Smart ahita amubwira ati ariko rwose muhungu wanjye wabitekerejeho neza maze uriya mukobwa ukamuha amahirwe
ko agutwitiye imfura. Simati ati n'ubundi impamvu namurekeye aha ni uko nyine atwite umwana wanjye, gusa namara kubyara nzahita mumwaka ubundi musohore muri iyi nzu. Ntabwo rwose nabana nawe, ntabwo twakora ubukwe, ibyo ngibyo byibagirwe. Mama we ahita amubaza ati none se muhungu mwiza, urumva uzakora ubukwe nande? Uzabukora se na wa mukobwa rwose utagira indero, uriya mukobwa utazi kwita ku rugo rwe, uhora yagiye nta kindi ashoboye uretse nyine gupfusha amafaranga yawe ubusa. Simati ati ibyo byihorere rwose, ariko uriya mukobwa simushaka. Naho rero mama wa Simati ahita amubwira ati ikindi kandi nari ngiye kukubwira, ejo nyine nzataha. Simati rero ahita amureba ati maze ukansigana se n'uyu mukobwa twenyine? Mama we ati none se hano ni mu rugo rwanjye? Ati ngomba gutaha, kandi ikindi ndagusabye rwose umuhungu wanjye uzitware neza, igihe nzaba ntahari uramenye rwose ntuzafate nabi Queen cyangwa se ngo umusohore muri iyi nzu. Nubimukorera uzamenye ko nyine ari nkaho waba ubikoreye jyewe. Ikindi kandi ubitekerezeho neza rwose, kuko uriya mukobwa numubura uzaba uhombye. Uriya mukobwa n'umwana mwiza kandi afite indero. Buracya rero maze Simati akajya kureba Fifi, amubwira ko rero mama we yatashye, maze akamubwira ati ndumva rwose wakwiyizira. Naho Fifi ati sinakubwiye se ko ntaba mu nzu imwe n'uriya mukozi? Naho Simati ati rwose iyo biba ataba ari ugusuzugura mama, nakabaye rwose naramwirukanye. Fifi rero ahita arakara agatangira nyine kumwigana uko ari kubivuga, ati wagira ngo rwose uri nyine bucura kwa mama wawe, uba witetesheje. Mama wawe se niwe ugutegeka ibyo ukora? Naho rero Simati ahita amubwira ati umva rero nkubwire rwose, mama wanjye ndamwubaha cyane, kubera ko papa wanjye akimara gupfa mama wanjye yanyitayeho uko ashoboye kose. Mama wanjye rero ni byose kuri njyewe, buriya rwose mufata nkaho ari isi yanjye. Ntabwo rero namusuzugura, ikintu yansabye ntabwo rwose nakirengaho. Gusa ntuhangayike, namara kubyara nzahita mwaka umwana maze mpite musohora mu nzu. Baba bakiri kuganira rero, maze telefone ya Fifi igasona. Fifi rero arayireba maze agahita ayikupa, irongera igasona akongera akayikupa. Simati rero aramubaza ati kubera iki utari kwitaba iyo telefone, ko ushobora gusanga ari umuntu ugukeneye cyane? Naho Fifi ati hoya, iyo turi kumwe nyine abandi bose bagomba kuba bategereje. Arakomeza rero agakupa rwose iyi telefone iba yamuzengereje itaruhuka gusona. Fifi rero ahita abwira Simati ati ahubwo mukunzi, hari ikintu nyine nashaka kukubwira. Simati ati mbwira nta kibazo. Fifi ati ndashaka amafaranga. Naho rero Simati ati ariko se simperutse kuguha amafaranga mu minsi 2 yashize koko? Naho Fifi ati ariko kubera iki rwose ugomba kubara inshuro umpa amafaranga? Sindi umukunzi wawe se? Warayampaye nyine, ariko ubu rwose mfite ikibazo cy'umuryango, rero nkeneye amafaranga. Simati ati nangahe ushaka? Fifi ati 3,000,000. Simati ati ariko rwose ni menshi. Fifi rero ahita amuha bizu ati ni ukuri gerageza rwose kuko ikibazo kirankomereye. Simati rero ahita amubwira ati nta kibazo, ntacyo rwose, ubwo ejo nzayaguha. Telefone rero irongera igasona, maze Simati ati ariko se uwo muntu ninde? Naho Fifi ati nta gaciro afite rwose, mwihorere, ntabwo ari umuntu w'ingenzi. Ku rundi ruhande rero Queen ahamagara wa mukobwa w'inshuti ye, maze akamubwira ati nukuri ndabona rwose uru rugo hari ngiye kuruvamo, kubera yuko Simati ntabwo andeba, ntabwo rwose anyishimira, biragaragara ko atankunda kandi atanyiyumvamo. Sinakomeza rero ngewe rwose kwihomeka ku muntu, ndumva mbirambiwe. Naho rero umushuti we ati ariko rwose wakomeza ukagerageza. Queen ati ntako ntagize, ariko nyine ambona nk'umukozi wo mu rugo nta kindi. Uyu mushuti rero ahita amubwira ati impamvu akubona nk'umukozi wo mu rugo nuko ari kugaragara, niko usa nyine. Ukwiye rero guhindura nyine uko ugaragara, maze nawe nyine akakubona nk'umukobwa uri classe. Queen ati nabigenza nte rero? Naho rero uyu mushuti aramubwira ati ndifuza nyine kwihindura imyambaro, utangira ukambara nyine amakanzu ari sexy, ya myenda nyine nk'iyo sheri we yambaraga, utangira rwose umwigireho, maze nyine uhindure uko ugaragara. Uyu musore ndabizi
nawe rwose azakubona nk'umukobwa nyine wiyubashye, naho rero akubona muri ibyo bigutiya akabona nyine uri umukozi wo mu rugo. Queen rero aramubwira ati ngiye kubigerageza rwose ndebe ko byakunda, gusa nibyanga nzahita rwose mbivamo. Buracya rero maze Queen akajya kugura imyenda, aragenda nyine akagura imyenda myiza rwose, araza rero agatangira kujya yambara imyenda itandukanye n'iyo yari asanzwe yambaye. Umunsi umwe rero asanga nyine Smart mu cyumba amushyiriye amafunguro. Smart atimubwira ati sinakubujije kunyinjirira mu cyumba, nsohokera mu cyumba agira vuba. Naho rero Queen rwose ashaka kumuha amafunguro nyine nko ku mbaraga niko navuga. Smart ahita amwaka ikirahure cy'amazi aba afite, maze agahita ayamusukaho ati nsohokera mu cyumba gira vuba. Queen rero asohokamo ababaye cyane ukuntu uyu musore nyine biba ntacyo bimubwiye kuba yahinduye uko agaragara. Arongera rero agahamagara wa mushuti we ati nyamara rwose byose nta kintu bitanga, imyambarire, ibyo nakora byose ntabwo uriya musore ankunda, aranyanga cyane rwose, aracyikundira wa mukobwa bakundanaga. Ndabona rero ibyo ndimo byose ntacyo biri gutanga. Uyu mushuti we rero ahita amubwira ati noneho reka tujye kuri etape ya nyuma. Ati ntakubeshye iyi niyo plan rwose iheruka izindi zose, iyi yo niyanga ubwo tuzahita turekura. Ikintu ugiye gukora ni kimwe, ubu noneho ugiye kujya wisanisha nawe mu bintu byose akunda, ibintu akunda byose uzi ugiye kujya wigira nyine nkaho nawe rwose ibyo bintu bigushimisha. Bityo rero nabona muhurira ku bintu byinshi, ndakubwiza ukuri rwose azagera aho akugarukire. Umunsi umwe rero Smart aba yicaye muri salo ari kureba umupira nyine bya bindi bye atuje, ariko noneho Queen rero abona nyine umupira umaze gutangira, maze agahita aza yiruka ati ekipe yanjye nkunda y'amahitamo yanjye yatangiye uyu munsi, rero rwose ekipe yanjye iri butsinde byanze bikunze. Ahita yicara atanitaye rwose kuri Smart, ariko akamwicara iruhande. Smart rero arahindukira akamureba, maze uyu mukobwa rwose ntanamushyireho ijisho, agakomeza akirebera umupira, ariko rwose ari no gufana. Ariko noneho ndabona uyu munsi rwose coach yadukoze, uyu munsi yabikoze nabi cyane. Ndebera buriya nka James yamushyize kuri uriya mwanya ate, ndebera nawe undebere David ukuntu ari gukina nabi. Uyu munsi rwose coach yabapanze nabi, nidutsindwa araba ari amakosa ye. Smart rero yitegereza uyu mukobwa, maze nawe nyine akabona umupira urashyushye, nawe yitangirira bya bindi nyine by'abantu bakina umupira ati ndebera nka ririya kosa, buriya koko uriya mukinnyi wacu yarebaga hehe iyo aramuka apashe David baba wese batsinda igitego, ariko nawe ureba ukuntu akinnye nabi. Barakomeza rero bari gufana nyine, buri wese yivugira ibye n'undi yivugira ibye. Igitego rero kigira gutya maze kikaba kigiyemo. Smart rero atabitekerejeho ahita ahobera Queen, maze agahita amubwira ati turatsinze. Barahoberana bagakubitana mu biganza, maze nyine bakishima bagaserebura. Barakomeza rero maze rwose bagafana. Smart agahita abwira Queen ati genda unzanira ahubwo icyo kunywa, ndabona rwose ntakomeza gufana uyu mupira uryoshye gutya nta kintu ndi kunywa. Aragenda akamuzanira icyo kunywa rero, maze akanywa, bagakomeza nyine gufana. Ikindi gitego kirongera kikajyamo, Smart akongera agahita akurura Queen akaba aramuhobereye, maze bakaba barasomanye. Bararebana rero maze nyine bagahita batandukana, bose bakikaruma ntihagire iki kintu avuga, bagakomeza nyine kwirebera match. Iyi match rero irarangira, maze rwose bakatangira nyine gushyiraho komantere ukuntu nyine match yari imeze, ukuntu yari ishyushye. Smart rero abwira Queen ati gusa nyine uyu munsi rwose ndebye umupira mwiza wakoze nawe kuza kumfasha, ntabwo nanizi ko uri umufana bingana bityo. Smart rero n'ubundi ajya kuryama, maze nyine na Queen akajya kuryama mu cyumba cye. Gusa nyine uyu munsi ibintu biba byagenze neza cyane. Queen rero ahamagara wa mushuti we akamubwira ati noneho igitego cy'umutwe wagitsinze, ndakubwiza ukuri rwose ibi byo byaciyemo, twarebanye umupira yishimye, yari yanyishimiye ntigeze anambwira nabi, n'ubu turatandukanye maze arambwira ngo ndare neza. Umushuti we ati yego nari mbizi rwose ko ibyo bizakora, ahubwo noneho ubu ngubu indi nshuro ni wowe nyine uzamwemvita kureba nyine umupira, maze uzarebe ukuntu bimushimisha.
ndakubwiza ukuri ita ku bintu akunda rwose bizarangira mwiyumvanyemo kandi neza cyane. Undi munsi rero n'ubundi ya ekipe Queen ndetse na Smart bafana iba iri bukine. Queen rero aragenda maze akagura jezi ebyiri zisa kandi rwose zanditseho nyine abakinnyi bafana, arazizana rero maze nyine imwe akayambara. Smart rero abakinjira maze Queen akamuha karibu, agahita amuha nyine iyi mpano aba yamuteguriye. Smart arayifungura maze agasanga ni jezi ya ekipe ye, noneho by'umwihariko hariho izina ry'umukinnyi akunda cyane muri iyi ekipe. Smart ahita yishima cyane ati cyakoze kuva nabaho ni ubwa mbere umuntu ampaye impano ikanshimisha. Ati igikorwa wakoze ndagishimye cyane rwose, ndishimye kubw'iyi mpano umpaye kandi rwose wumve ko binkoze ku mutima, wakoze cyane. Queen rero ahita amubwira ati ndifuza ko nyine iyi jezi wayambara maze tukareba umupira twese twambaye amajezi. Smart rero ajya gukuramo ikoti maze Queen agahita ahaguruka akarimukuriramo, akaba nyine arishyize ku ntebe neza. Ahita yambara rero ya jezi maze agakomeza yireba ati cyakoze urakoze ni ukuri. Bareba rero mace n'ubundi nyine ibyishimo ari bya bindi, baba batsinda maze bagahita bahoberana cyane, ibyishimo rwose biba byabarenze. Mace rero irarangira maze Smart akitegereza Queen, amufata ikiganza maze agahita amubwira ati umbabarire ni ukuri, ngusabye imbabazi ku byabaye byose, ngusabye imbabazi kuba narakubabaje, amagambo mabi nakubwiye ndetse n'ibindi bintu bibi byose nawe naragukoreye, umbabarire. Naho Queen rero ati nta kibazo rwose, ibyo nyine ni iby'ahashize kandi ntabwo njya nkunda guha agaciro ahashize, ahubwo ngiye mba ndeba ahazaza. Smart rero ahita amubwira ati urakoze cyane, ndifuza ko rero twatangirira kuri zeru maze rwose umubano wacu tukawutangira bundi bushya. Smart rero ahita ahobera Queen ati ndakwinginze rwose umbabarire kandi ubyibagirwe maze twongere dutangire umubano bushyashya. Naho Queen ahita amubwira ati yego rwose. Barahoberana rero maze bagasomana. Smart rero ahita amubwira ati uyu munsi rwose ndifuza yuko waza kurara mu cyumba cyanjye. Queen ati yego se. Naho Smart ati cyane rwose ndumva byanshimisha. Iri joro rero baragenda maze bakajya kurara mu cyumba kimwe. Buracya rero Smart akajya ku kazi maze Fifi akamuhamagara ati ariko ko mbona hashize igihe kinini utaza kundeba byagenze bite? Naho Smart ati hangane nyine akazi kabaye kenshi, nimbona umwanya nzaza. Fifi ati ni ubwa mbere umbwiye ngo nta mwanya ufite wo kuza kundeba, ndi kwibaza ahubwo icyabaye. Ubu ngubu wa mukozi ntiyakuntwaye noneho neza neza, ndabona rwose yaraguhinduye ibitekerezo. Smart ahita amubwira ati ariko izina rye ntabwo ari umukozi, uriya mukobwa yitwa Queen, ijya ugira icyubahiro. Fifi rero biramubabaza nyine ukuntu uyu musore bari kumusubiza. Harongera hagashira iminsi rero n'ubundi rwose Smart atarajya kureba Fifi. Urukundo rero hagati rwose ya Smart ndetse na Queen ruba ruryoshye, aho umwe aba ari mu nzu niho n'undi aba ari, baba bicara bafatanye ku rutugu cyangwa se Smart afashe mu gituza Queen nyine aryamye mu gituza cya Smart. Mbese ibintu biba biryoshye cyane rwose. Umunsi umwe rero Fifi arongera agahamagara Smart maze akamutesha umutwe akamubwira ko rwose yifuza kumubona. Smart rero afata umwanzuro wo kujya kumureba maze akamubwiza ukuri. Ajyayo rero maze agakomanga, Fifi aramufungurira agahita amubwira ati ni karibu rwose mu cyumba kuko ndagukumbuye. Naho Smart ati hoya ntabwo rwose ndi bujye mu cyumba, nta nubwo ndi bwicare, ibyo nashakaga kukubwira ndakeka atari ibintu birebire rwose. Fifi ati none rwose ko utari uherutse kuza kundeba byagenze bite ngo mburire umwanya bigeze aha? Smart rero ahita amubwira ati ikintu nifuzaga kukubwira nagira ngo nkubwire ko rwose ibyanjye nawe byarangiye ndetse umubano wacu wahagarara. Telefone rero ya Fifi itangira gusona, bya bindi nyine bye ikajya isona yikupa. Smart aramubwira ati wabanje ukitaba uwo muntu maze tukabona kuvugana.
naho Fifi ati ntabwo ari ngombwa cyane. Smart rero aramubwira ati rero rwose umubano wanjye nawe wararangiye, ndashaka rwose kuguma kwita ku mukobwa untwitiye imfura, nta mpamvu zo kugira ngo umwana wanjye azajye kwangara kandi ndi papa we, ihangane kandi nawe nyine ubyumve. Naho rero Fifi ahita atangira kubwira nabi Smart ati ariko rwose nayobewe ahantu rwose nzakarasa abasore, muri abantu babi gusa, urabona ukuntu wapfushirije igihe ubusa, urabona ukuntu wantesheje umwanya, none uriya mukozi yakugiye mu matwi, birangiye rwose unyanze, njyewe sheri wawe, njyewe Fifi uranyanze, njyewe umukobwa w'ikizungerezi, usanze uriya mukozi utazi no gukaraba. Baba bakivuga ibyo rero maze hagahita hinjira umugabo uba uri kumwe n'abana batatu. Yinjira rero abwira Fifi ati sheri umeze neza, ni ukuri twari tugukumbuye, abana rwose bahoraga bakunyishyuza. Abana rero binjira bavuga bati mama mama twari tugukumbuye, maze bakaza bamuhobera. Fifi rero ahita arakara maze agatangira kubwira uyu mugabo atari ku bundi wowe kubera icyo waje utampamagaye. Naho nawe ati ariko rwose maze iminsi nguhamagara ntunyitabe, n'ubu naguhamagaye inshuro nyinshi cyane ariko ntiwitaba. Fifi ati ariko wari wagomba gutegereza igihe nzabonera umwanya nkakwitaba tukavugana. Umugabo ati rwose abana bari bagukumbuye cyane, ntabwo kwihangana byari bigishobotse. Uyu mugabo rero ahita areba nyine Smart maze agahita amubwira ati ni wowe se, ni wowe wa Musamariya mwiza umugore wanjye yajyaga ambwira utwohereza amafaranga, warakoze ni ukuri, warakoze rwose kudufasha. Smart waba yumiwe ibintu byose byamugwiririye, ahita abaza Fifi ati none se aba bana? Naho rero umugabo wa Fifi agahita abwira Smart ati aba bana nyine ni abacu, uyu ni umugore wanjye nanjye ndi umugabo we, gusa nyine ndagushimiye rwose ku bintu byose wakoze. Smart biramucanga maze agahita asohoka. Fifi rero amwiruka inyuma ati wigenda wigenda, ariko Smart nyine agahita yigendera kuko nyine ababonye noneho ukuntu uyu mukobwa yamubeshye igihe kirekire, abanamenye noneho aho yajyanaga ya mafaranga yose yajyaga amusaba, ndetse n'igihe yamubwiraga ngo agiye kureba business ye akagenda akamara icyumweru cyangwa bibiri, yabaga yagiye kureba ahubwo urugo rwe. Smart rero arumirwa ukuntu uyu mukobwa yamukinnye imyaka igashyira ari myinshi. Gusa nyine ntabwo rwose abitindaho, aritahira nyine ubona rwose nta n'ikintu bimubwiye, kuko n'ubundi aba yaramaze gufata umwanzuro ko agomba kwikomerezanyiriza na Queen. Uyu munsi rero arataha maze akagenda agahobera Queen cyane, aramuhobera akanga kumurekura, maze akamubwira ati iyo nibutse rwose ukuntu nakunyurije mu bihe bibi mba numva bimbabaje, gusa nizere ko wambabariye. Naho Queen ati njye rwose ntabwo njya ngira inzika, umutima wanjye ni muto ku buryo ntabona aho mbika ibitaragenze neza, ikindi kandi sinakurenganya rwose, nawe byarakugwiririye nyine ibyabaye, gusa icyangombwa ni uko tubanye ubu ngubu. Smart rero abwira Queen ati nakubeshye, ntabwo nigeze ntekereza ko hari umunsi uzagera maze nkakubwira amagambo akomeye. Naho Queen rero ahita amubaza ati amagambo akomeye se umubwira ni ayahe? Naho Smart ahita amubwira ati ndagukunda cyane, ndagukunda kandi cyane rwose, kandi warakoze kuba umukobwa rwose w'intwari, maze ukandwanirira mu gihe rwose byari bikomeye, kuba utarantaye ndetse kuba utarakuyemo inda y'umwana wanjye, ndakubwiza ukuri ni igikorwa cy'ubutwari, ubyumve ndagukunda cyane. Naho Queen rero nawe ahita amubwira ati nanjye rwose ndagukunda cyane, ariko nanjye sinigeze ntekereza ko hari umunsi nyine tuzagirana ibihe byiza, tukaba twishimanye ndetse tukaba turi kurebana rwose buri umwe asekera undi. Smart rero ahita apfukama maze agafungura akantu karimo impeta akayishyira nyine imbere ya Queen, aramubwira ati ndifuza ko rwose wanyemerera kumbera umunezero w'ibihe byose, kuko nyine ni wowe ibyishimo byanjye, wanyemerera kumbera umufasha maze tukazabana ubuziraherezo. Queen rero ahita amuhagurutsa ati ntabwo rwose wanyambika impeta upfukamye kubera icyubahiro nkugomba. Amuhereza ikiganza maze agahita amwambika impeta ati ndabyemeye rwose
kandi ndagukunda cyane, ndishimye ndetse rwose wambereye igisubizo mu buzima bwanjye bwose, wambereye ibyishimo. Smart rero ahita amuhobera maze akamusoma, ahita amanura umusaya buhoro maze akawushyira ku nda, ati umuhungu wanjye se cyangwa umukobwa wanjye ameze ate? Naho Queen ati ubu rwose nta kintu wakumva kubera yuko haracyari kare. Smart ati mfite amatsiko yo kuzamuterura mu biganza byanjye, imfura yanjye, ndetse nzaba mbyaranye n'umukunzi wanjye w'ibihe byose. Queen rero ahita amwenyura ati nanjye rwose niko bimeze. Smart ahita amufata ikiganza ati ngwino twigire mu cyumba, gusa nyine ndagushimiye rwose kuba waraje mu buzima bwanjye maze ukampa umunezero. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.